Mhm. Hello escapers, nizere ko mumeze neza. Mbahaye ikaze nanone kuri Grow Smart with Angelique. Ndi Angelique Uwimana wanyu. Naje nanone kugira ngo turebere hamwe noneho imico nibura itatu. Ni imico yoroheje, nyine ni uduco turi aho tworoheje umuntu yagira buri munsi. Ni imico ya buri munsi dushobora kugira yadufasha kubona ibihumbi bitatu ku munsi. Buri munsi byatwinjiriza ibihumbi bitatu ku munsi. Mbibutsa ko turi hano kuri gahunda yacu, kuri porogaramu yacu izamara umwaka, porogaramu izadufasha kuva mu bukene ikatuzamura tukagera kuri financial freedom, ari nabyo twise poverty escape movement. So dear escapers, iyi video ni yanyu. Ngiye kubereka imico, ni imico isanzwe, nta nubwo ari ibintu byo kugorwa no kwikananshura, ni ibintu biri aho byoroheje, uraza gusanga wabishobora. Umugore wese yashobora kubona ibihumbi bitatu ku munsi, amafaranga ibihumbi bitatu y'amanyarwanda, cyokora ntabwo ari amadolari. Okay, twagiye kadutangire ku muco wa mbere. So umuco wa mbere nuri bujyane n'ibintu bya budgeting basics. Ni ibintu bijyanye birebana n'uburyo baba bagiye budgetingira amafaranga yawe, ariko noneho uyu muco ni uwo kumenya guspendinga amafaranga makeya ugereranyije n'ayo wari guspendinga ku kintu runaka. Kanguha urugero, dusanzwe tugira umuco cyane cyane abadamu pe, umuco mubi nari nkufite mu myaka yashize wendaga kuzankenesha n'ukuri nkamera nabi, kuko ndibuka hari igihe nagezeho handi ugera ku itariki ya mbere z'ukwezi warahembwe ku itariki 25 z'ukwezi kwashize, tubwe wahembwe kuri 25 ubu ngo turi mu kwa 11 ya twarahembwe 25 z'ukwa 10, noneho ku ya mbere z'ukwa 11 amafaranga nkaba narayamaze. Kubera iki? Kubera imico tugira. Uwo ni umuco mubi pe. Kubyuka ugiye mu kazi wahura n'umuntu ucuruza imisego, iyi misego bisegura mu buriri, nta gahunda wari ufite yo kuwugura, ariko uhise ubona aka gasego ni keza, oh my god, aka gasego ni keza, ndumva nakunze. Ugahita wimagina wakambitse ya myenda y'imisego ukumva wakaryamyeho, hano ugatangira no kurota uhagaze mu muhanda, please. Bikarangira ukaguze, kandi umucuruzi aba ari aho nyine, nawe aba ari aho akubwira ukuntu ako gasego ari keza. Ariko iyo misego ugiye kugura, mind mu mutwe wako ntago wari warayipangiye kuyigura, wenda yari kuzategereza ukwezi gutaha, noneho ukisanga uguze ibintu utateganyije kugura. Nk'ubwo aya mafaranga abagiye ati, nuko aya mafaranga abagiye arira, abagiye yego uguze ikintu kiri valuable nibyo wari ugikeneye, ariko bitumye spending amafaranga nyine utari warateganyije. So ikintu nashaka kuvuga hano, kugira ngo wirinde nk'iyo ngeso, mite ntanga solution kuri icyo, ko ni ikintu nakize kandi turimo turakira. Mwibuke turi kwityaza. Nabikize gute? Mfite kuri telefone yanjye ngiramo akantu kitwa aka app nandikamo, nashyizeho list nanditseho ngo wish list. Mbese ni wish list, ni ibyifuzo mba nagize. Tuvuge rero nagiye mu muhanda nkahita mbona nk'ako gasego ndagashaka, ariko kako ntagapangiye, mpita nkashyira kuri wish list. Noneho ubutaha nazajya gukora budgeting, nkahita ndeba kuri wish list, nkarebamo ibintu by'ingenzi numva nsonzeye cyane, nkahita mbifata nkabishyiraho, nkagabanya kuri ya wish list, nkashyira wish list yanjye iruzuye nyiberetse, mwaseka. Nzayibereka hari ibintu bisekeje, ibintu nyine byenda ubona noneho nta n'ubushobozi wenda bwabyo wari wagira, ariko nkabishyira kuri wish list. nkaba ni imodoka, nkandikaho blend imeze gutya, nkandikaho nyine aho kugira ngo mbigure cyane isange ngiye nko mu madeni, nkavuga ngo murabizi ko abantu batanga n'amadeni, wenda hari abantu baje kutugurishaho blender nyine aza kubwira ati nta kibazo ndayiguhera ideni, ibintu byitwa lipa letter, umva ko tuzishyura nyuma, ariko bintwarire ahubwo turishyura, wenda urishyura ibihumbi 20 gusa, hanyuma nduzayo ugenda yatanga muri installment. Mu by'ukuri wenda ni byiza, ariko se kubera iki nzagura ibintu ku ideni? Nyine nta mpamvu yo kwihutira ikintu ngo nuko bakinzaniye kandi ngo bavuze ngo ni ku ideni ubwo ngo nyigure. Oya, rero iyo ni discipline. Rero ubwo iyo ni discipline mbi
idutwariye amafaranga, kanzane noneho wa muco mwiza watuma winjiza 3,000. Katuvuge wari wapanze, abagore nyine dukunda kuguragura, tuvuge buri gihe mu gitondo iyo ugiye muri ofisi, buri gihe unyura ahantu ku ga coffee shop ukaba watsa ikawa igura ngahe? Ka gakombe ufata gutya, amake yashoboka ni 2,500, aho bayigurisha make kuri the heart ndumva ari 5,500, agakombe kangana gutya. Tuvuge uyisugura iyo coffee uyiguze 2,500, uragiye ugiye muri office 2,500, noneho ugeze kuri alimentation usuvuga uti ariko ndiye n'agasambusa se nta kintu bitwaye, ukabuguze sambusa nibure 2, ntago wagura kamwe, sambusa 2 imwe ni 500, sibaye 3,500, nuvuga ngo already ususpending 3,500. Kandi icyiza noneho ari nabyo tugiye kuzajya dushyira mu muco wacu, bikaba umuco wa buri munsi, tugiye gukora ikintu bita ku minimizing nyine expenses. Ukavuga uti uyu munsi narindi supposed kwishyura moto inshuro 2 wenda ziri buntware 4,000, nkahita mvuga nti okay 4,000 reka ngende muri bisi ndasevinga 3, muri bisi ningenda muri bisi kujyana no kugaruka ntago ari burenga 1,000, ubwo noneho ibyo 3,000 ukambifate mbifate nyine biraba bimeze nkaho nyine nya aninze, kubera ko nari kuya spending na amafaranga nari gusohora, ariko noneho ndayabonye, ubu na amafaranga bari tangible ufashe. Kwa ko nzabereka budgeting tuzakora muri uku kwezi, ukuntu njya budgetinga nkoresheje envelopes. Nuvuga ngo hari amafaranga mba mfite ndi bufate nkasohora nkishyura ibintu runaka, nuvuga ngo ayo mafaranga niba ntakiyishyuye kandi ahari, no kuvuga ngo ayo mafaranga kuko ntayishyuye noneho kandi ahari, ubwo bivuze ngo ndayafite nayabonye 3,000. Uwo ni umuco ushobora gutuma ubona 3,000, kandi umuco wa buri munsi ukawihingamo. Yeguragoye, biragoye kwiyima lixe pe, biragoye kutanywa agakawa, kararyoha kuba kadatera ibitotsi, kararyoha, ariko ushaka kwiyima ikintu runaka kugira ngo ugere ku kindi gikomeye. Mwibuke mwa bantu mwe, turimo turityaza, ni ibintu bigoye, uyu mwaka uzarangira ariko turi gucelebratinga intsinzi, ari intsinzi. So uwo ni umuco wa mbere wa buri munsi ushobora kugira, wagufasha kubona 3,000 ku munsi. Nta kibazo ugorwe no gutega bisi, ndabizi bisi byashira umuteto, agenda umanitse ukuboko uhagaze, cyangwa se niba wagize amahirwe yo kwicara hakaza umugore utwite, birumvikana ugomba kumwimukira, cyangwa se nyine biragoye, ariko ni sacrifice, ni ibintu byitwa sacrifice. Nukuri nta kintu ushobora kujyageraho utakoze ikintu bita sacrifice. Urwo rwara urugero rumwe, ntanze kuri bisi, ntanze ku ikawa, ariko ushobora gusanga mu madepense wateganyije gukora hari ibintu biri trop exagéré, nyine ura like biri luxurious cyane birenze, none ugahita uvuga uta kubera ko turimo kujya muri rwa rugendo rwo kuva mu gufashwa tujya mu kwifasha, noneho reka ngerageze nyine nigore aya mafaranga nyabone buri munsi ngomba ko ni 3,000, buri mu escape wese yishyiremo ako agomba kubona nibura 3,000 ku munsi. Impamvu yabyo nzabamenyesha mu minsi iza, ariko 3,000 bigomba kuboneka ku munsi ku muntu wese witwa umu escaper. Dear escapers, iyo niyo target dufite, sibyo? Now kadukomeze tujye kurebera hamwe undi muco wa kabiri, the daily habit yoroheje ushobora kwigirira ikajya kwinjiza 3,000 ku munsi, kandi noneho wanareba neza ukazisanga uwo muco noneho ugiye kugira wazana kuviramo ikindi kintu kiri consistent, noneho kinaremereye cyane kizakwinjiriza narenze 3,000. Uwo muco rero ni uwuhe? Uwo muco ni uwo bita reselling cyangwa se like kugura ibintu kuri makeya noneho ukabigurisha ku mafaranga yisumbuyeho. Kambaho urugero rworoheje, ngewe nkorera ahantu muri company dukoreramo habamo abagore n'abakobwa gusa, nta bagabo babamo. Okay, abagabo babamo nyine ni abayobozi bakuru badukuriye, okay, no mu cleaner I think, yeah, no mu cleaner, so n'abazamu n'abagabo.
ya nabagabo njya mbona nta mukene w'umukobwa ndabona nako umuzamu w'umukobwa. So nkaho hantu dukorera urumva ni environment wirirwamo, nawe byaterwa n'ahantu wirirwa ushobora kubareba ugatumenya ikibazo bafite ubundi ni ikihe. So nkangere ukorera mu bakobwa, abakobwa twikundira utuntu tw'utubiswi, uri kuri machine ukumva waba uri guhekenya akabiswi, ukumva waba uri guhekenya kuko ujya kumva ukumva nakubwira ngo I think I need to choose something like ashaka kuba ari guhekenya nk'akantu mu kanwa, urumva ugahita uvuga uti what if ese n'ukubera iki ntagenda nkarangura amantuza amashkrete, kubera iki ntagenda nkarangura utubiswi, ese kubera iki ntashobora kugura fruits n'urugero wenda baratugaburira ariko se nzanye nka fruit imineke nkarangura iseri ry'umuneke nkarirangura ku 100 nkaza nkayitereka nkabwira ni guys umuntu ukoraho umuneke umwe na 2.5 kuko nashyize na service y'itike yo kuyibazanira hano, ndakubwiza kuri ko bawugura. Noneho tuvuge byatugana n'umubare w'imineke tuzaba dufite target yo kwinjiza 3,000 ku munsi. Utwo tuntu dushyiraho ngaho no kuri Imana nta mukoresha wakubuza kwistrugglingira as long as bitari bukubuza akazi kawe, kuko ni ibintu uri buzane ugaterekaho ukajya ubwira abantu uti if you want this come and check on me, ngenda biguha rwose umpa amafaranga, nta bindi icyo tuvugana n'amafaranga, nta byo kwikopesha. Nta muntu wajya kwikopesha ibintu nk'ibyo ngibyo bitari bumushyire mu kaga, nukuri nta muntu wakwikopesha umuneke cyangwa biswi, ntabwo bishoboka. Ikindi kintu ushaka kuvuga uti okay ibindi nabyo naranabikoze by the way, urumva harimo abamama bafite abana ugahita uvuga uti ese warangura urukweto nindurangura 5 nkarugurisha 20, 15,000 ni makeya, niyo nakigurisha 8,000 dufite target yo kubona 3,000 per day. Akurumva nkuko kubera ari inkweto hari igihe umunsi wacuruza ejo ntucuruze ntacyo urucire 20, ayo mafaranga yandi ari busigare ni menshi arakavaringa iyo minsi. So urumva uwo ni umuco mwiza ushobora kugufasha kwinjiza 3,000 ku munsi bitagusabye kwikora mu ikofi muyo warusanganywe cyangwa iki bitanagutesheje n'umwanya, kuko izo nkweto wagiye kuzirangura yego barangura ryari mu gitondo cya kare bagenzi escapers, nta bunebwe nta byo kwifubika ibiringiti ngo tugeze 5 turi mu buriri, zinduka mu cya kare ujyaho barangura inkweto uzizane zitereka aho ngaho, wenda uyu munsi uzitahane nyura aho uzirangurira uzujye mu kazi kawe ukore, make sure ko akazi kawe utari bukabure, nurangiza nimugoroba genda uzitunganye uzoze uzanike, nizimara kuma pack them in the bag, fata igikapu gisanzwe heke ku mugongo, nago biteye isoni, nukuri nta kazi gateye isoni as long as kakugaburira gashyira ibyo kurya ku meza. Genda ukagendane utereke hariya ukora ikintu cyo kubamenyesha, nk'abo ngabo mukorana bari hafi ushaka gukoresha akanwa kawe bavugisha, iyo ni type of marketing. Ukagenda ukamusuza mu kinyabupfura, hi ngewe rero singombwa ko mwibwira turaziranye, urabizi ko ufite abana, so naguze mfite inkweto zimeze gutya gutya ni nziza, ubereke ukuntu ari nziza, ubereke ukuntu abana bawe bakeneye inkweto baguzi wawe, ubwite ziri originale en plus rwose nzajya ngwa na bonus you know, naguhera igiciro gike ko nzi ko dukorana, ntago naguhenda, ibintu nk'ibyo ukore marketing. Noneho akubwira ati zana turebe, cyangwa se akubwira ati ndaje ndebe, noneho utangira umwereke murebe you know, muri bakuru mwiyaranje uzibe mwereke yazirebe, namara kuzireba aragura quand même, iyo abonyemo nziza aragura, namara kugura ya mafaranga ntabwo yabonye urayabonye, ayo mafaranga urayabonye urayinjije, kandi na mafaranga aje gutyo noneho utana nta musoro wishyuye kuko ntago ufite iseta. Ni ibintu noneho hari igihe uhitamo gufata ukazipostinga kuri WhatsApp status gusa, abantu contacts zawe bakaza bakakugurira, kandi buka abantu barabwirana, niba uyu yakuguriye akabona inkweto ni nziza ziri smart kandi zirakomeye azakurangira n'abandi bakiriye, niko bigenda. Iyo ni habit nziza, n'umuco mwiza. Ntutinye no guhera ku magi, jya kurangura amagi mabisi uyajyane mu rugo yatogose, numara kuyatogosa egera abantu muturanye ubwiti, cyangwa se aho muri office ubwiti muzi n'ibindi ndi gucuruza igi rimwe ni 300 nizani bana bazayago
ntago bazakwima amafaranga 300 kurangura igi. Nzabibabariza neza ko ibi bintu turi gukora muri group y'aba escapers tubijyamo in deep, tukaba twabikora muri practical way, hahandi tubyinjiramo tugakora budgeting, tukabibarira neza. So haba harimo amafaranga menshi uri bugende winjiza ku munsi, bikaba umuco wa buri munsi ukaba ufite akantu uri kugurisha. Ntukemere kubaho nta kantu ufite uri kugurisha. Uyu munsi wagurishije inkweto, nubona inkweto wenda bitari kugenda neza, ninde wakubwiye ko wavumiwe kuguma ku kintu kimwe? Hindura. Maybe ntago bakunda inkweto ariko bakunda amaherena. Nta mugore nta mukobwa udakunda ibintu by'amabisho do. Impeta, amaherena, hari abambara za gourmet ku birenge, hari abambara ibikomo. Genda ugende mu mujyi ubigure kuri make, ubazutse nihe baranguriza ibintu by'amaherena, ube sharp, shaka itike ubushyire kuri tap and go. Si ngombwa ngo utege moto cyangwa ngo utege cab. Hari igihe tuzagenda mu makab ariko ubu ntago birakunda, turi mu gihe cyo kwityaza. Genda ubaze amaherena ahantu bayarangurira. Ndabizi ko mu ba escapers harimo abantu b'irubavu, by the way, abantu bari Rubavu noneho biroroshye kwambuka ukagigoma ukarangura ibintu kuri make, biroroshye cyane. Biranguye kuri make utangira ubigurishe, uwo muco urakwinjiriza amafaranga make. Si ngombwa iseta, mwikwishyiramo amaseta, isi yabaye umudugudu. Postinga kuri status, funguza account ya TikTok, biroroshye. Noneho basigaye bakora live, ukambika kamera nk'ari mu isoko. Tugiye muri amasoko ari kuri TikTok guys, sindizi bamwe mutabibona. Ukaba ufite ikintu uraho nyine mu cyumba cyawe wicariye cyangwa muri salo, ukahashyira ibintu byawe ucuruza, ukajya ubwira abakiriya beza murebe ukuntu kana ari keza, mwabonye rino herena ni ukuri rirakomeye, riri stainless, niyo waryogana ntago nyine ryacuya like this, mungurire ndi kugurisha kuri make. Abakiriya beza ugahita ubona umuntu aranditse none se nangahe. Umukiriya nawe kubaza ngo nangahe, uba wamaze kugurisha, kuko urumva aba yagikunze. Ututangiye kumbwira uti rero amafaranga ndi kugicira wenda iri herena ni 2,000, ahita uvuga ati hoya ndagwicyatanu, nta kibazo yazanye. Ubu usanga ibi bintu birangura ubusa bakabitugurisha babihenze, sibyo? So tugire umuco wo kugira akantu buri gihe turi kugurisha akazajya katwinjiriza 3,000 ku munsi. Ibintu ndi kubabwira as your leader, the leader of a movement, nanjye I will be having this, nanjye ndi gukora practice. Tuzatuza hano kuri YouTube mbereke nti dore 3 byanjye nabazi kubyinjiza, umukiriya yanguriye na packaginze papa. Ubuzima bwacu buzabwiza nyuma y'uyu mwaka. Noneho icya gatatu kandi cyoroshye, umuco mwiza woroshye wakwinjiriza 3,000 ku munsi. Ngiye kuguha guys, mbibutse ko bino bintu ndi kubigisha ni ibintu ubundi mwakabaye mwishyurira, mwakabaye mubyishyurira. Ibintu barabyishyurira kandi amafaranga menshi, ariko anyway ndabibahera ubuntu. So ndagusaba niba uri kunkurikira utarakora subscribe, nicyo kiguzi cyonyine ngo usabye, kora kuri subscribe button niba utarabikora, kuko utarabikora ubaye warabikoze ukongera ukabikora waba ukoze unsub. Noneho ukore na like, wiyaranje unabyohereza abandi bibafashe. So uyu muco wa gatatu rero ni uwuhe? Ndakwinginze untege amatwi neza. Hari ibintu bita gutanga delivering service, gutanga service nyine yo kudelivering, mbese gutwarira umuntu ibintu. Uburaje umbwiye ngo nta modoka ugira, ntago ari ibyo navugaga. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu ushobora kubyuka mu gitondo cya kare. Nabwiye ngo escapers nta kuryama, n'ukuri pe, nta kuryama, uzaryame waragezeyo. So niba uzindutse mu cya kare ukajya Nyabugogo nta muntu utahazi, twese turahazi. Ubwo n'abandi ubwo bari abatari muri Kigali bari kure, namwe murabizi hari areas, hari ahantu haba hahari hazwiho ko haba ibintu bya makeya kandi bikenerwa buri munsi. Urugero nk'ubu hano Kigali kugira ngo tubone imboga biragoye pe, imboga zo kurya biragoye, I'm sorry to say. Ariko nko mu isoko ry'iwacu iyo uguze karoti, iyo ugiye ugatanga 200 ngo baguhe karoti, hari n'igihe bazikwima bakakubwira ngo ni ku kiro, ngo inkeya dutanga ngo ni nusu.
ngo kandi nusu ngo ni 500, ngo ikiro ni 1,000. Ubwo naho ziba zahendutse. Noneho ukugiriye impuhwe kuri 200 yawe akaba yaguha karoti ebyiri nini, ebyiri. Nuko ukabaza se karoti igura 100? Ati cyane, ntabwo bafite. Noneho ukibaza nyine wagenda ugahita uvuga uti kambaze hano wenda shufureri igura ngahe. Shufureri imwe 700, brokoli 700. Wibeshye ujye kugura amashaza, ikiro kimwe 3,500, ikiro kimwe ni 3,500. Niba hari uwo ndi kubeshya nyine mu nyomoze abaherutse mu masoko. So ubu ushobora gusanga iyo ugiye Nyabugogo ntabwo ari ubu ushobora gusanga, ahubwo niko kuri ko iyi experience narayikoze kwa gatandatu ushize. Iyo ugiye Nyabugogo usanga ingemeri yose y'amashaza bari kwigurisha 2,400, 2,400, kandi ikiro turi kukigura 3,500. Muri kumva guys? So ndimo ndakubwira ni ushaka kubigira nk'umuco ko buti ngewe mbere yo kujya mu kazi gasanzwe nkora ntangira saa 3, murabizi leta yaratworohereje saa 3 buriya buba bwakeye cyane, izuba ryavuye, ibiba byabaye. So zinduka kare cyane mu gitondo, uzinduka ujye aho ngaho mu isoko rya Nyabugogo. Mbere na mbere ube wavuganye n'umuntu runaka. Haba hari abantu badakunda kubona umwanya pe. Reba mu bantu muturanye, ugenda urebe wenda nk'umubyeyi ahantu urugo ruhaba, umubyeyi waho hora ari busy. Ujye mubwira uti ariko waretse nkazajya nguhahira imboga like buri munsi cyangwa se rimwe mu cyumweru, wambwira bitewe n'ukuntu byumva. Atese uzajya uzimpahira gute? Mbwira uti ngewe nzi guhahira, nzi umumotari azikuzanire. Noneho kuko uwo muntu ari umuntu wawe, birumvikana guha n'amafaranga mbere yo kujya kugura izo mboga. Wowe kwamaze se imboga z'icyumweru uzihaha kurangaye, ahubwo ati rero ngiye mu cyumweru nkoresha imboga z'35,000 n'urugero. Ugatuma uti nta kibazo yana nje ndaguhahira wenda umuce n'amafaranga ya service fee wenda nk'igihumbi. Mbwira uti ntacyo ni 1,000. Ndakubwiza ukuri ko amafaranga 35,000 uzagenda uhahe, usagure menshi, noneho wisange n'aya transport yo kubifata ngo bize bimugereho yose wakuyemo usaguye amafaranga arenze 3,000. Kuko reka nguhe urugero rufatika, nabwiye ko ikiro cy'amashaza ari 3,500, wagura ingemeri bikaba ari 2,400. Deja hariho amafaranga agera kuri 900. 900 ntabwo wambwira ko umuntu azagutuma amashaza ngo akubwiye ngo ugure ikiro kimwe, ntabwo bishoboka. Ushobora gusanga ari nk'ibiro 4 cyangwa 5. Tuvuge niba ari ibiro 5 aguze, ko abenshi baba bashaka kugura amashaza menshi akayatekera rimwe akayashyira muri fridge kugeza mu mazi igihe kinini. Ku biro 5 urumva deja ya mafaranga 900 ukubye 5 n'amafaranga. Imibare yanjye wenda ni mikeya, ariko se urumva 4,000 utamaze kubibona. Ubwo kandi ntushyizemo n'izindi details zose z'ibindi bintu ugomba kumugurira. Ubwo wenda yagutumye imiteja, yagutumye inanasi, yagutumye izo brokoli 3 ziba ari 1,000. My dears, mwana mwe muri guhendwa ngo imwe ni 800. Cause I have someone, hari umuntu nanjye natumye gutyo imboga imwe yimeraga 800, kandi baze 3 ni 1,000. Urumva ikintu ngewe nabaga ndi kwishyurira ni nko kwishyurira ko nabuze umwanya wo kujya kubyigurira. Ngaho ibaze 3 niba ari 1,000, imwe wayishyuye 800, ubwo n'amafaranga ngaho ufasheho, kandi sinibaza ko ari 3 zonyine yaba ari bukugurire. So muri Escapers group, muri group yacu ya WhatsApp, ibi byose tuba tubijyamo muri detail, turebe uburyo bwose bushoboka, tukwereka ukuntu ugomba kugira 3,000 ku munsi buri gihe, kandi bije umva daily. Muri kubyumva? So twakugira inama yo kujoininga iyi group. Turi hano kugira ngo tubafashe kugira ngo muzamuke. So tuzava kuri state yo kuba poor tuzamuke tugere kuba financially free, tubikesheje
imbaraga zacu tubikesheje guhindura mindset no kumva ducitse intege no kumva twakwicara kugira ngo abandi badutamike. Iyo mico ni mibi. So mwakoze cyane gukurikira iyi mico 3 myiza yabasha gutuma winjiza 3,000 ku munsi. 3,000 ku munsi kandi nta nubwo ari 3 exactly kwa kenshi birarenga. So mwakoze cyane gukurikira iyi video. Ubaye utarakora subscribe please kandi usharing iyi video igere ku bandi bantu babaye. Nukuri tubere maso bagenzi bacu, tubere maso abagore bari hanze n'abakobwa babaye, twe gutuma isi tuyisiga uko twayisanze. Ntabwo ari byiza, ntabwo ari umuhamagaro mwiza. So bye bye, naha video y'utaha. Ndabakunda cyane escapers.